Banyirukanye mu nzu nini, barambwira ngo ujye muri kano kazu, ndavuga ngo kano kazu mugacanamo. Hanyuma barambwira ngo uzajya ugakubura, bityo bazaza gukubura ahantu hasa gutya. None wigize ijana, wigize ijindi, wigize agashituguru, wigize agashituguru, ngo ntabwo uzakora kujya nikubura. Kwanza byari umuhungu wakubera mukobwa. Ubari bwa bwubwo atega mubwira umwanda wawe niwo banatumye bagukura muri iriya nzu, urumva? None ugeze no mu gikoni utangiye kwitotomba kubera imyanda yawe. Ahubwo no muri iki gikoni ndabibwira mama, ndabimwereka, akwirukanemo nawe. Kora umurimo bagushinze, kora umurimo bagushinze, kora umurimo bagushinze. Nakubwiye ngo umembagaye kuko Niba hari ukuntu hasa cyane, ukuntu ari bino birenge byanjye bigomba kubyukira mu biti bimeze gutya. Ibyo byonyine, ukuntu nabyo bisa n'inkwi zawe. Ntabwo urimo hate. Kumana we, iyi nzu koko ubu tarate iwacu nabo ni abantu babi, ubona ngo bange ko njyana mu nzu nini, muze njyana mu nzu imeze ese? Wowe ufite umukobwa bambwiye ngo azaza kunkuburira hano, ko atakubuye ubu ngubu, ubu ko atakubuye, ufite umukobwa. Ariko mana we, Donize, Donize we, Donize, ese yaguye kumana? Donize, Donize we! Urucece rumamagara rubundi ruri kumbaza ibiki, ruko rurebera mu idirishya ngo he? Oya, hano rwose cyafo, ngwino hano urebe hano, ngwino urebe ibintu wakoze. Wakareba ibibaye ibirori bihise se we, nze ndebe, nze ndebe. Nindamuka nje ngasanga nta kintu uri kunyereka, turareba. Oya hano, jewe, oya hano. Nze ndebe. Mama nawe ujye ungubura hano hantu. Ndetse kukuburira se wacitse amaboko? Amaboko yo kumara iki? Yo kwikuburira. Ariko barabimbwe, barambwiye ngo ujye unkuburira. Ndetse nimba barakubwira ntabwo wakuburira, ndi umugabo umembagaye kukwezi. What? Wewe kumwe ndaguhembaga kose, ntabwo banyirukanye mu nzu nini, barambwira ngo ujye muri kano kazu, ndavuga ngo kano kazu mugacanamo. Hanyuma barambwira ngo uzajya ugakubura. Kuko atega mubwira umwanda wawe niwo banatumye bagukura muri iriya nzu, urumva? None ugeze no mu gikoni utangiye kwitotomba kubera imyanda yawe. Ahubwo no muri iki gikoni ndabibwira mama, ndabimwereka, akwirukanemo nawe. Ariko ibuka ko kino ari igikoni. Nyine ni. Kubera ko kino ari igikoni, mukobwa. Ibyo birakireba. Igikoni ntabwo gitekamo. Nimba se nyitekamo? Brrr, iki gikoni gisa gutya, icyo mama yanyimuyemo na papa nyimuyamo, banga ko nsubira muri iriya nzu, banzana mu gikoni gisa n'umwobo gutya. Baranabwira ati ariko bagira fafi, arambwira ati bityo bazaze kukuburira ahantu hasa gutya. None wigize ijana, wigize ijindi, wigize agashituguru, wigize agashituguru, ngo ntabwo uzakora kujya nikubura. Kwanza byari umuhungu wakubera mukobwa. Bari bwavuga undeba mu mutwe, baraja nawe bahita banakubona. Ariko wenda wisunze umugunguzi ukagira ngo urahasumba. Muri toilette. Wahita umaze iki? Ujya kubamo. Ndahita mvuga ko impamvu niyo mpamvu ibyo bagushinze utabikora. Nakubwiye ngo ufate ahubwo. Kandi reka ubwire, nuko abadayimoni bakora nyama, kandi nuko abadayimoni bakora nyama. Fata umwere. Kandi reka bitubwire umwe umwe. Ubwo turaranamo hano. Mbese kubura icyo bagushinze. None nakubura, ndakubura aho ndara. Kandi nuko abantu baca amazosi. Ndakubura aho yo. Nyamara reka nkubwire. Yanjye. Njye n'amakuru ufite, nyamara njye n'amakuru ufite, njye n'amakuru ufite nyamara. Oya, yanjye. Nyamara n'amakuru ufite. Yanjye. Njye reka mbanze nkubwire, ntabwo ndabyemera, ntabwo ndabyemera, ntabwo ndabyemera, 100%. Iyahure. Ariko urumva amagambo kano gakobwa kaba kavuga we, urumva amagambo kano gakobwa kaba Ubwira kavuga. igihugu. Kandi nyiramubwira ko ubwira igihugu, ubwira inyoni cyangwa. Nijye uri kubwira cyangwa nijye uri kubwira njyewe? Ni wowe. Niyo eshatu zo nijye uri kubwira. Yeho, undi turi kumwe ninde? Ariko uzi ko nakuceka? Undi ukeka. Uzi ko njye reka nkubwire, uzi ko njyewe nakuceka njyewe. Nigere kandi ku buryo utari wese ukadunda hasi. Njye nakugira reba hano hantu hasa, reba ukuntu hano hantu hasa. Ninjye se ntarire? Reba ukuntu hano hantu reba arasa amashyiga, arasa. Ntayikubure. Arasa. Denise, kora umurimo bagushinze, kora umurimo bagushinze, kora umurimo bagushinze. Nakubwiye ngo umembagaye kuko Niba hari ukuntu hasa cyane, ukuntu ari bino birenge byanjye bigomba kubyukira mu biti bimeze gutya. Ibyo byonyine, ukuntu nabyo bisa n'inkwi zawe. Ntabwo urimo wahatekeye, ntabwo urimo wahatekeye wowe. Ibyo mba nahatekeye ntabwo babiriye. Mbese niba barabiriye, umurimo bagushinze uri wakoze? Uwuhe se? Bagushinze gukubura hano. Hano ntabwo ari njye marara icya mbere ngo nakubuye aho ndaya, nkubura mu mbuga, nawe inzu yawe ugomba Turakubura hano, kubura hano njyewe. Nanjye navuga. Tugiye kubura hano. Kubura hano. Kwikuburire cyangwa ubyikorera. Umurimo bagushinze ni wowe. Uwuhe? Umurimo bagushinze. Baceka kujya byonyine kajyana. Nakuraswa. Wowe uri umugabo wacu, igikombe kimaze gufite umugabo. Mama, jya gatoya, hagarara, hagarara, hagarara. Jya kumbaza ubwira, reka bazongere igira hino, hagarara ahangaha, jya niba hano haruguru hasi, hano haruguru hasi, hano hantu niko njya. Reka bazongere, ntabwo si wowe yashyize muri iyi nzu, si wowe yashyize muri iyi nzu, si wowe yashyize muri iyi nzu. Ntugitezemo nyine kubera umwanda wawe. Mwese niba yarashyize muri iyi nzu iriya, kuki wanyirukanye? Ari no kubura kuvuga kubera amakosa ye. Kuki utakubura inzu ubamo? Kuki utakubura inzu ubamo? None se ntabwo mwabwiye ngo yazajya nkubura? Mwabwiye ngo azajya nkubura njyewe? Ubu niba akunaniye, ntabwo ari ngombwa ngo shaka umugore. Shaka umugore, nta burundu rungana gutya, nta n'umugore bundi bukire. Ubu mwese munteraniyeho, ariko rigiye kwiyahura njyewe. Twigendere, twigendere. Ntabwo umuryango wangana.